What's up, Kigali? Mumeze mute? Ko nabonye mwihaye Eric na Super Sexy, bite byanyu? Mumeze mute? Biragenda gute? Muri kuvugira uriya mukobwa ngo ni Isimbi Niki. Isimbi Niki ni impunzi muri Canada. Eric afite adresse. Super Sexy Ari afite married. adresse, ari married. Sinzi icyo rero mubashakaho. Mujye mumenyera bariya ba Shaddyboo na mugani wabo batagira adresse. Batagira adresse, bariya ba Shaddyboo bajya koga muri piscine bakajyana n'abana babo batazi no kwiyubaha. Paka mushyuhe mushyuhe mu mitwe ngo Isimbi. Isimbi se ni igiki? Isimbi ari gufata Cerelac, mon cher. Ari gufata Cerelac z'impunzi Za buri muri kwezi. Canada. Za So buri sinzi rero impamvu ashobora gushyushya abantu imitwe. Isimbi, please, shyira Isimbi. umupira hasi, ntabwo uza buri gukina nabo. Isimbi, reka Nana. Nareke Super Sexy ma. Reka Nana, Isimbi. Reka Super Please. Sexy. Respect. Kabisa. Nana Aratinyuka agatuka ni agatukana umugore, ni n'amabusha. umugore ufite umugabo. Ntabwo ameze nkawe. Uwo ngo ni Isimbi. Isimbi aracyacuruza agataro. Aracyacuruza agataro. Muri Ariko Super Sexy afite umugabo w'umuzungu, ameze atya. Arazwi. Urumva rero ko azwi. Yaranakowe. Nta mpamvu rero. Yaranakowe. Ese isi uzi amafaranga bamukoye? Uzi amafaranga Super Sexy bamukoye? Aha n'abari kuvugira Isimbi rero ntibatuzi, ariko yego, nta murozi wabuze umukarabya. Twubahane. Mukomeze mu Twubahane. Eric mumushire hasi. Na Super Sexy bamushyire Na hasi. Nawe kuri na nawe bawe noneho na ehe. Na nawe batwatora amabuye tukajya mu muhanda, byo murabizi. Mutubwiye na area murimo, twahita tubaka tubasesekara. Cyane. Nonaha nta Twajya. gushidikanya. Muratinyuka mukavugana nawe ba Super Sexy, umukobwa Niki wafashe umujyi. Niki twajya no kuri migration. Yafashe umujyi wa Kigali, afata n'igihugu cya Amerika arimo. Sinzi impamvu. Nana ntabwo yajya kuri migration ngo araguhe ubufasha. Saba ubufasha bagufashe nk'impunzi iri muri Canada. Ariko Nana ni Oya, buriya umugore ufite buriya umugabo. Cerelac zimaze So, kumwakana. respect, iyubahe, wubahe n'abandi. Niko bimeze.